Je kwa masi. Karama enone hizi zibambarira. Umuje kugumanga. Nda ine turamubwira uko bimeze na watugiye byose. Inde sa tubwira uko bimeze. Anyway yafatanyije. Yari igaritse. Yarangije kudutanga aho kuva. Urakiba batumwe yaraje adutera utari ko bangira ipingumva. Nanje nava muri gereza kwihorera ibyo. Karabura kudufasha icyo twakora. Ubafasha se ngiye na bafashe. Ngo kwa dufashe. Yabafashe iki? Nawe turi kuvuka umva ngo ino tujye nawe ubyo tujye. Tujye. Urire tuje kumfa. Ako wasanga ibintu hari ufite ikintu bize. Urire tuje kumfa. Kwa kuna kuntu watubiye ngo tugende usigara hanga nta kintu bize. Kandi ni wa. Kandi ni wa reka vuba. Umva mbabarira. Ushaka kuzasubira mu cyaro. Umva ura nta maguru yombo ufite. Ibyari byo byose binteye ubwoba ukuntu bavugaga soso namapingu wa mugana tushobora kuyambara gukora kuri hari komeze kandi wizere ko ibi bintu wenda ntangaruka bishobora ariko se ko naroze profesa ntibigira icyo bitwara urumva ukantu byose nagiye gukora nakwitse imyenda ikiri imbere nuko bamusanze ari muzima ahumeka nta suko se ako se undi gihanga bafatanye ni gihanga se jewe ahubwo voka zanjye ntabwo natazemo voka n'iminuti Soso ndaruhutse numva ibihabigiye gutakara reka seke mana yanjye. Muntu atazemo voka n'iminete. Ntabwo ubundi wumvaho we undi Yesu mwana. Uze voka n'iminete barabisanga. Ibyo yidefanda avuga. Gusa nyine ukuntu bari bameze. Ariko se ubundi bo bari bagiye buriya bari bavuga. Ntabwo nakubwiye se ko barimo baramushakira. Ubu se ntabwo usike ni wayi nubwo yazaga yigira kura ntiyatanze amakuru yose. None se yamara hari ahantu ntago babyivuge ntago twari turi kumwe hari ahantu ntago bari kwakeka soso hari ahantu nene kandi neza mama yavuga ngo mfite amakuru kari bahanga urumva niyo mpamvu rero uyu muhungu nubwo wenda twaguma hano ngo turaguma aha soso mbabarira ahubwo tuva ahangaha rwose ngo turajya ubwo urambwira ngo tuje kwicara ahangaha soso nidushaka dushaka inganjye Soso urambwira ngo turaguma aha ahantu ndi buge ndakumva none ndajya hehe yampaye nka data amafaranga mfite ndagenda n'amaguru ngo ngiye kwa masi karabaye none hizi zibambarira umuje kuguma ahangaha ine turamubwira uko bimeze na watugiye byose ninde se tubwira uko bimeze anyway yafatanyije yari igaritse yarangije kudutanga ahubwo kuva urakiba batumwe yaraje adutera utari ko bangira ipingumva nanjye nava muri gereza kwihorera ibyo ntabwo wabimbwira kwihorera ndabyumva warangije kuvamo ariko noneho wivuga ngo uraguma ahanga byanga bikundi ubu na profesa byamugezeho ariko wewe ntabwo yabimenye umva ntabwo ari akabatingira ngo uramwizere wumvise ubya amakuru bwa amaze ahubwo ubwira nyine ubwacu wewe arabanza twishakira sha soso reka mpaguruka ngiye ngiye kugura amayinite sibyo mpamagare shangazi sibyo basi ndakubwira uko byaba bimeze rega soso niyo yawe nanyemerera ngo ngiye kubara nawe nakomera nkajya mutsinga muri kontwari nawe reka nyine nkomange sha soso reka ngiye Asi wowe yakinze ntabwo Noya mutonari he? Ese mutari mu buzura hano? Wangayika gusa. Gira hano mutonari. Usuka burya ataraboneka. Usuka burya bya birozi. Mutari yanyaragije. Ibyo bintu by'birozi bya. Bya gufata na gaheri biramufata mwese nyana. Bya nukafata. Karamura kagahangayika. Wangayika gusa sa ubwo se giye. Gira hano giye. Agiye kugura mayi. Kari kose si umbwira gusa kareka kugumya kunkura mibigambo byinshi. Afami bigambo si bigambo wundi nubikira. Kugira nyine ukuntu bigenze hari. Ukuntu bigenze. Shaho mba bari ukabyo. Ibyo tuguye na Imana yacu. Umva, n'ubu mutima. Kora uwo n'ubu mutima zagira.
Ako shaman.
amanite ndabona cyo none se bigenze bi murashangaze nta yiri hayiri wasanga nere gabaye mubwira kabaye kuye kugira ngo tanamutesha none se burabona cyangaze yo ndavuye mu rugo kandi mama yaraduteranyije ngo twaramunaniye n'ibiki byose cyangaze wa urumba yo wamugira mu maso